Umuntu ukijijwe aha ngaha yafata akaririmbo keza k'Imana akazamura, tukabasha guhimbaza Imana kugira ngo twinjire mu mwuka neza. Wowe. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen we. Amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya. Amen. Dushimire Imana. Amen. Haleluya, amen we. Amen. Haleluya, amen. Muceceke, tugiye kumva ijwi ryabo. Mwe ndumva muri kuvuga kuririmba nk'ibihunyira, mwumve bana. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Imana rwose, ngewe mbashije kumva nk'uko mbwiye ko hano hari Imana, Imana irahaza neza neza. Musubiremo. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen we. Amen. Kumva muri kuririmba impunzi igatigita, sima igatigita. Ni umwuka wera. Umwuka, oya. Amen. Oya, mwongere nimubere. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Noneho twagendeye rimwe. Haleluya. Kandi muhimbaze Imana, mujyemo neza. Amen. Ababasha kubyinira Imana muyibyinire. Bibe bityo. Bizamuke. Bibe bityo. Bibe Pastor. Bibe bityo. Twagiye, ongera utere. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen we. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen we. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Turashimira Imana we. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Imana rwose. Oh, amen. Amen. Buri muntu wese rero nizere yuko iyi ndirimbo igize ite, imukoze ku mutima, imukoze ku mutima. Ku mutima. Mugire ute, imukoze ku mutima. Ku mutima. Rakese force takase. Amen. Muce bugufi rero dusenge, muce bugufi dusenge rwose. Ijya gucekinga ibyaha byanyu byose biba biriho, ibihanagureho, izabakubire iki inshuro nyinshi. Kandi ikindi, buri muntu wese bitewe n'ijambo ry'Imana tugiye twumva, aze kureba ikintu atanga aho Imana, kugira ngo Imana igite iturebe byoroshye. Yo kukwereka. Izi telefone zanyu rero ngiye kugira gute, kuzabamarika bazijyane mu ijuru, baziheshe iki, umugisha. Mugire ute, umugisha. Noneho muhumbeke amaso yanyu dusenge, basengere nk'umukozi w'Imana, mbarambikeho ibiganza by'iki, by'umugisha, kugira ngo ibyo mutanze byose bihabwe iki, umugisha. Ariko hagati aho, umuntu ufite amafaranga yayashyire hasi tuyasengere. Ufite inote, ukaba ufite inote, Haleluya. ukayisubiza mu rugo utayihesheje iki, umugisha. Ni ukuvuga ngo aya matelefone yanyu mwese. Aha, nuko uyu muntu rwose ari kumwe n'Imana, nuko yakira rwose. Mwese mugire gute, mushyira hasi ibyo mufite. Imana irambwiye ngo irankubira. Iragukubira. Iragukubira. Ubu noneho nureba aya mafaranga ushyizeho 2000, amafaranga 2000, ubu bivuze ngo Imana yita miliyoni zinga 2. Nuko rero muhumbike amaso, mbarambikeho ibiganza, Imana igira ite, Imana ibashimire kandi barebe icyoroshye. Mwese mu mitima yanyu mutuze, kandi nta muntu wemerewe kugira ate, kureba, guhuza n'Imana amaso. Mana rero, aba bantu bose bapfukamye imbere yawe, Mana, ari abazanye ituro, ariko Mana, abazanye ituro ubarebe cyoroshye cyane, abatagize icyo bazana, Mana, uzakibaha ubutaha, ariko Mana, ubahe mu ncamake ibyo bazanye, Mana, bagirire neza. Mana Nyagasani, uyu mukobwa, Mana, umuhe, Mana, umukuremo abadayimoni bose bamurimo. Mana Yesu, urakora hose, ukanakorakora, Mana, hose ukahagera. Mana, wakwitonza ugatuza kuba Imana uri kumwe nawe. Mana rero, umugirire neza. Mana ushobora byose, dore iyi ni Imana rero ko muri ushobora kureba guhuza amaso n'Imana bikawukoraho. Umugirire neza rero aba basore, Mana, nabo ubakuremo ibintu bibarimo, Mana, ubakuremo ibintu bibarimo, Mana, abazimu bafite, Mana, ubakuremo, Mana, ubagirire neza, Mana, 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 barebe cyoroshye, Mana, Mana, abasore bose, Mana, yego Mana, aba ni abamarayika bawe bose, Mana, ubagirire neza, Mana. Ako tuzi, ariko uri kuvugana n'Imana, iragukoraho imigisha utume yose yisubizayo. Yego Mana, nuko rero Mana. Uri Imana ikomeye rero Mana, ubiteho Mana. Rero mwese rero mutuze, muce bugufiya. Ubu ngubu nanjye ngiye guhamagara Imana ibamanukire mwese. Ngiye guhamagara Imana, ntagire umuntu ureba hejuru kandi ntagire umuntu ugira. Nanjye ngiye gutuza mvugane n'Imana mu mutima wanjye. Amen. Amena. Amen. Amena. Mutuze rero, Imana rwose ibarebe icyoroshye kandi ikomeze kubagirira ite, ikomeze kubagirira neza. Mwese rero mutuze mu mitima yanyu. Ubu nimwumva ntavuga ntimugire ngo nagiye, ahubwo ndaba ndi connection n'Imana. Mwabyumvise? Amen. Mugire ute? Amena. Amen. Amena. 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 Amen. Amen. Amena. Amen. Pasiteri kuse ko mbona naho. Huma imigisha. Oya, pasiteri naho hari. Amina. Ha, umva. Pasiteri naho hari. Siyavuze Imana. Oya, pasiteri se yagiye. Umwana se yamujyanye. Ari kuri connection y'Imana. Telefone se ziri he? Pasiteri. Ntawe uhari. Reba na hariya. Telefone se. Ariko tubwiye ko nyine ajya kuri Imana nyine ikadumenyesha. Oya. Tukabona n'amafurati. Wajyaga kumbwira ngo uriya mupasiteri telefone yanjye n'amafaranga ari gutegereza, ndasubira mu Mugesera kuko Ariko wa pasiteri. Oya, mpereza amafaranga yanjye na telefone yanjye. Ntose kandi urimo urashaka. Ibyo ngewe nawe. Mbese iyi telefone yanjye ntibayijyana. Si wombwiye ko uriya mupasiteri azi gusoma? Niwe wabimbwiye. Njye ngiye murampa amafaranga yanjye na telefone yanjye natanze. Abapasiteri b'iki gihe ni abatekamira. Ngiye murampa amafaranga yanjye na telefone rwose, ntabwo byihanganira. Nyamunyitwaza ngo ni njya. Neza. Murampa, oya, si mwe mwambwiye ko uriya mupasiteri azi gusenga? Twagiye tukareba ko yaba arenze hariyo mu by'ukuri. Muze tugende. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking.